Hariho tukubwire. Umeze Kandi hari. Komera. Bo. Bagushakaga. Ese mwambwiye icyo munshakira mukareka gutuma nirirwa umwanya wanjye gutakaza hano mfite byinshi byo gukora? Nyine ukuntu byifashe, njyewe na Yannick twatekereje tubona dukwiye kuba Yannick yakubwira icyo twagushakiraga. Mubwire, cyangwa umubwire, mubwire manager. Nyine ubundi cyagiye uza mu rugo. Njye na Garafureri ukuntu byagenze, twabonye twagu mumbwire. Bo. Ase ndi gukina namwe, ndi kuganira namwe, turi muri joke, ni hano turi. Okay. Katwihutisha ibintu. Ukuntu ibintu rero byifashe, ntagiye uza mu rugo, twararebye tubona nyine dukwiye kuba twakubwira ko tuba twanyine twarakubonye tubona dukwiye kuba mubwire. Ese wowe biri kugenda bite? Kandi tugiye kubara tuhite tubivugira rimwe. Katubare. 1, 2, Katubare mu Cyongereza. 1, 2, 3. Oya, avuga free. Free. Ni free, ni free. Nawe wize naruka. Yajya. 1, 2, 3. Uranyoye. Turagukunda. Umusaza noneho n'agasera ahita avuga ngo tubonye mu kazaza. Umva ma, yakwicara hariya aka gatebe ndagakeneye. Hey Jesus. Mimi na wewe kwa Nakubwiye ngo ntabwo Undabere n'ibijya babimaze, ubu sinabigenza. Undabere kandi ahubwo ubu narabyaye, ubu nageze koko, ubu se byagiye he? Kevin, Kevin, Karame, ubwo muri gukora iki? Karame muze. Ubwo se muvuye he? Tugiye gucunga tuba turi hamwe. Reba ukuntu amasafuriya mwagakoboye, reba mugakomberezwa. Ese papa wowe udushonje nyine turarya, ese utwaye kubanga wowe nakubye wowe tugiye no gukina. Ko mutansigiye, ko mutansigiye. Muze ihangane natwe tugiye kutadute. Ziba! Koko. Papa twakosheje ariko ntabwo bizongera. Ntabwo muzongera iki? Ubwo nahari ko muhoraga murambwiye. Nyine papa banza twumve. Twari dufite inzara. Ihangane pe. None njye ibyo kurya ndabikura he? Tugiye guteka nta kibazo. Kandi ntakubwiye wanyuze ngo tujye ngo tubimaremo none parashonje. Ese wowe wakina umupira utariye ngo uhave? Zo kubanyoheje, wanyoheje pado yanyoheje. Ubwo se muri gucocorana iki? Ndatubabariye. Kandi umva amabwire, ibyo bida byanyu nje nzabitobora. Yawe Yannick wa Ahubwo ubundi wowe indega wayishize he? Indega wayitaye he? Ubwo si icyuma. Oya, ni icyuma nyine. Ndakumanyura. Ni icyuma. Twamenyereye. Kaduteke papa, kaduteke. Kadukamande. Mwana yaratwitutse, yaduhitana kabisa musaza. Ubwo se icyuma kiri he mama? Umusaza yaratwica pe. Kuko Yani, ariko ntacyo mbona. Umusaza amenya icyo yagiye kuzana ariko. Ingo. Papa. Wazana wa mushyora tugahana. Ariko se ubundi mubaga mwabijugunye he? Mubaga mwabitabye? Ejo kunzanira agatebe nicareho ngira akantu mbabwira. Aba ari akantu keza papa. Nizere ko rwose ari akantu keza kubaka. Nyine buraza uri kumbwira iki? Uri kumbwira iki? Yana. Papa, urayicare dore ngiyi ntebe. Papa, uranashaje. Yari njabutse. Wewe wicare. Ndabashaka. Batangiye kuduha isambu da. Isambu? Umusaza ubundi. Bagiye kuduha isambu. Nje nabaye isambu mutararongora rero. Nje nabaye isambu mutararongora. Byagera byose. Gusazanya ibiki kandi? Iki? Kurongora. Iki? Barongoye. Ibaze barongoye nagusura. Hari agakobwa kambwiye ati ufite abahungu. Nanje ndakabwira ati abahungu ndabafite. Ati none se wasanga kamukabana. Urakaze se? Kamukabana nkanga kuri. Ariko abantu basuzazira umuze. Uzabona umugore. Azakagumane pe. Ejo bundi nuzayaza kukureba ati genda wakigoryo. Hari n'uwagukeneye ati arakarya amabere nimba araganyina nimba araganje. Uyu ako reka ako ubundi reka nkubaze njyewe. Nawe kuko warongoye ibaze warongoye. Ibaze mfite umugore. Umugore mu rugo iwanjye. Reka muzehe ntafite ibintu yavuga ntibivugike pe ye baba we. Ntibivugike ntibivugike. Kurongora. Ako ubundi abana bazaje bazabyukira mu masafuriya nta nubwo ari n'abana n'abasaza. Kurongora. Bazaje barabukira mu masafuriya. Nasanga ibiryo babamazemo hajya wazana umugore uko ni wabyara ibiryo ukazagira neza. Abatandukanye rwose turacyari abana. Abana ndamera ibi ni ibiki? Ubu ntabwo uramera neza. Ubwo ngubwo ni ibintu washizeho. Ni ubwoya papa ntabwo. Reba ukuntu kiba kiyogoshesheje. Reba urwo runyogoro. Iki nacyo gifite urutonde n'urw'ibintu. Oya kumbabarira njyewe reka nkubwire icyifuzo cyanjye. Ibintu byo kurongora nibwo nabyumva nta sinakubeshya pe. Sinakubeshya ibyo kurongora. Kuva nabaho reba twarize twabaye mu bintu by'amashuri. Nta kintu na kimwe twigeze dutera. Njyewe muri kurongora ngiye mbizi umuntu. Nanjye njya numva. Abarongoye bararongoye. Bararongoye pe. Ubu se bari abana birirwana baranakona hari abana n'abasore. Ko bazi kurongora icyari. Ubu se ko twicaraga tukaganira. Uwakubwira ngo uvuge amagambo arambuye mu kurongora wabivuga. Kurongora. Kurongora ni ukuzana umugore. Isoni ziki? Isoni ziki? Kurongora. Muzajya mwifata bwiki ariko ubu narabyaye. Koko. Ababyaye barabyaye naho umuje narapfushije. Yego nanumiwe kurongora wagiye ubwira umukecuru wawe. Mbabwira. Reka mbabwize ukuri njye nimutaza n'abagore. Koko. Abana b'impanga. Mbese uri seriye? Impanga. Mupfira ubusa. Sha. Njye nimureba nabi ndaniyahura. Niko papa wabikajije. Nabikajije iki? Ubu murabona tuzaza turahora turabyukira mu masafuriya buri munsi ubu muri kumwe nzabivamo. Eba ibintu byo kurongora. Ariko shaho umva. Ntabwo twirira twinywera turanywa tukarya eba kuzana ngo abagore ese kurongora. None murabona ngeze hano ndahana mbona ndakubagaburira mungana gutyo. Uraba ukuntu uresha. Uraduhaza. Akuba ndahaguruka ndebe. Oya sinzi se Ndahaguruka ndebe. Uramazi. Haguruka nyine ndebe. Haguruka wowe ndebe. Njye ntabwo. Nyine hagarara ndebe. Ndesha gute? Oya hagarara cyane. Ntugakinishe umusaza wowe. Nahagurutse. Ubu ureba ukuntu uresha nanjye ureba ukuntu ureba. Ko ndeba ikeye. Nanjye uri kubona tungana. Ariko ubundi narababyaye. Cyangwa nyoko yarabatoraguye. Abatabemereza utangiye kubiremereza. Ubu nyoko ntiyabatoraguye. Njye mbaraga abana bareshaga gutya. Njye ntabwo naza n'umugore papa ntabwo naza n'umugore pe. Ibintu by'abagore ntabwo nabyumva. Umva mbabwire. Ura nawe utabishobora. Kanigendere. Koko. Ibi bintu sinzabyibagirwa. Papa rwose nawe. Aha. Kaze njye kuzana igitoki. Bitekerezaho natwe mwana. Nawe ubundi ibi ngibi ntabwo byakunda. Ko wansinze kare. Uraho myasi? Ndaho neza. Amakuru ganyu. Amakuru ni meza. Imvura iragwa iwanyu. Iragwa na Twebwe iratwishe. Iratwishe. Nuko ihangana none sinzi ntabwo byagenda. None. Ahubwo se abantu bameze bate? Abaki? Abahungu bawe. Abahungu banje barananiranye ubu barananiranye barangangaranye ni mama ya Mungu wewe nuko nataka barongora. Barongora iki? Bacura abana baza n'abagore none se mbora mbagira inama ati mwazarongoye mwaza reka dati twebwe kurongora naho tuzi icyo ari cyo. Naho da ntabazi icyo ari cyo. Naho babizi nimba nzashaka umuntu akabinyigishiriza nsenze. Ubu duhuriraga mu mwana mu gitondo turi gutimbaguzanya ni mama ya Mungu. Ubu urukumbona ndi kwitambikira ngiye kureba ko nashyira akantu ku munwa. Ntabwo si bamaze gukurara umwe umubanye umutoza ni mu myaka 20 byibura. Gusa se warababyaye kuri kubagabanyiriza. Ndabizi. Wabyihorera. None nta mwana ufite mbazi. Ako mfite igikobwa hano nanjye cyananiranye. Cyangwa ngaho ntabwo bagitereta sinzi nimba avuga ngo kuno kugumirwa kugumirwa. None se wazabihuza n'abahungu banjye. Ako tugumirwa processing nke bugani bijya bihura. Tubahuze noneho we n'abarongorane. Barongorane. Ako kantu niko karanga. Niko kane kabako. Ubwo rero tukoze gute rero? Ahubwo tubikoze gute? Ubwo se nzaguhikira. Ntabwo bahure kugira ngo bahure. Oya ingurube byo tuzagura n'agacupa tumwe mu kabari. Abantu babazaga barumvikanaga. Rero ndarangije. Ndakora bakora akantu nashira ko munywa. No oya dore ubwo tubiki. Nawe nimba ari amazinda yawe nimba ari iki ubwo tubikoze dute? Kugira ngo nyine bahure wenda babagire. Ubwo rero reka nkwereke. Ubwo ejo muzaza kunsura tuzaza kubasura cyangwa reka nzamuzane. Uzamuzane? Reka tuzaze. Ubwo ntacyo. Noneho tuzabasanga mu rugo ariko. Nanjye nyarukira arajya kwa Korode. Nkangerayo ndebe ko. Wenda hari igihe twakongera tukabonana. Sawa. N'ibitamo tuzabahuza turebe ko bagira. Mana nindemera tuzongera duhure. Yewe ni papa wawe. Kandi tukomeza kuri bonesha umike imyaka yose umaze wirera ngo ugeze njye mbona nkuhayira ibintu byo kurongorwa. Ese nyine mbwira aho ujyanye ngende nza ahantu ujyanye uri murankuba nk'iyo ujyanye kupi. Gende ibyo aho urajya urahabona. Mbwira nyine ndahabona ariko ntabwo nzi icyo ngiye gukorayo. Ngase nyine tugende. Ese mbwira. Wewe rero uragira amanu cyangwa nawe kugenda utabishaka nuko wajya uza ari kubishaka. Mwiriwe. Mwiriweho. Nyasi meze utera? Usubize. Mwiriwe. Mukobwa wanjye ntuyunguye. Wa mwana Karenze ni mwiza. Yarakuze dore. Mwene umwana ariko agaswikire. Nicare nimwicara aha. Ahubwo se ntarandura. None se ko ngwino wicara aha ngaha nyine nk'umuntu w'umutari. Mugani. Wicara aha ngaha tuba turiganirira. Kugira ngo se shaho imisozi. Ahubwo se akiwanyu mwari mumeze neza sha ndaho. Akazuba kari kuva se. Karava ariko ejo imvura yaraguye yangiza ibintu. Bahora n'icyo twebwe n'aha ngaha. Nawe uri kureba ukuntu ibintu byifashe. Ndabona izuba ryatse neza. Umuyaga ejo bundi gwaraje mu kuza guba guherutuye ibitoki byose gurambika hasi. Sinakubwira. Nuko rero ubu twarumiwe. Neza. Ahubwo se abahungu bawe bari he? Bari he? Ahubwo se ubu birava no mu nzu uzi ukuntu bitinyaga abantu. Ubu ubwo ndumvise harimo n'umukobwa noneho. Sinzi ko birashoboka. Ngwiki? Kajya kubireba ariko se. Genda barebe bazane mbasuhuze. Aba abahungu bawe se. Koko bikoze bingana kuriya. Nje ko batangaradaye ibintu birafatika. Watureka wowe. Abantu bari kugomba kujyana. Nawe. Komere cyane. Umeze ute musore? Hagiye nawe bitangwa ni Kevin ni Ndera. Nitwa Yannick. Yannick, you know Kevin. Nuko umva cyane. Abana b'iki gihe kubera iki musuzuguraga. Ubu uragasaje uricaye nje mpagaze. Ndavuze ngo nshingukamo cyangwa nshingukamo. Ntabwo tugenda bityo nyine ngenda ntabwo nagenda bari inyuma bagati abasaza Nje hagati ubwo biragize nuko ndabona abo ngo barakuze twarakuze da barakuze sibijya se bakuze kugira ngo hari ikindi nawe ukaba turi bizangereza binunenga man yewe koko harakuze nukuri oya nta kibazo nta bingana ubona kuntu baberanye n'umukobwa wanjye baraberanye baberanye n'umukobwa wanjye ariko wowe neza neza murajyanye aya da rega myasa ubwo rero ariko ngwino nkwereka ngwino nkubwire hari utuntu nshaka kukubwira dupange kuri ya gahunda kugira ngo bize kugira neza rero sibyo kanimuke oya gumaho da ntabibonye ubundi mufite ikihe byari bigize mu ipantaro wagumye aho ngaho se ukamuganiriza nyina mufite ikihe kibazo ntacyo ndumva mbona nazi ibintu murimo wagira ngo muganiriza nyine mubwire bya bintu nuko ejo tuba tugeze mu cya turakina banagutsinda iriya mace iyo unyibukije ndavuga ati mana yanjye mva ndamwemeza ngiye buriya rero ndareba nyine ibintu murimo muvuga ibintu byo gukina kumva muri mu bintu byo gukora gusa nta bintu bizima murimo muvuga twamuteretse nyine tumuteretse twagiye turi 1 2 3 mbo twebwe rero twebwe dufite na motora nziza twebwe mama yanguriye agakinisho nyine umwana ndakabita kugeza ndaga umwana wawe dufite n'intege mukora ibintu by'ubugoryi muvuga ibintu bizima iby'ubukinisho se mwe muri iminja zo kuvuga ibintu by'ubukinisho mva cya gitugoma cyanjye kirahira yabwo ya maci twakinisha iriya maci mpita numva nasara byarandengagenze ibyo ukoze myasiro ni abasore afite ubwo se muri abasore muri abana twagira muracyari ku ibere none kuba tugaye hakiri kare ni wowe ubugoryi murimo mumbwire twagira muri abana bari kwiga kuvuga wagira muturutse ku ibere harya bakwita ndera ututatwibwira nde bakwita nde sisi witwa nde nitwa Nadia mwebwe se muri bande yo akazina turi ba Kevin mwemeje yemeye nawe ni bagasome utoma atatuwemeye mbona ari kureba nabi mfite n'isoni shaka ukoze papa wanyaracyarera pe papa se papa buriya turakundana ni umuntu wacu turamwemera ahubwo muvuge ko yumiwe yavuze icyo yabakorera umva ma yakwicara hariya aka gatebe ndagakeneye Jesus oya se ahubwo reka nkwereke uyu mukobwa yakagiyemo hagati yakagiyemo hagati nibyo byaba ari byiza none se urabashyira hagati ujye tubabarira ujye tubabarira mumbaze mumushyiremo hagati oya oya nicare bamubwire wagiye hano ehe ni wowe ugiye kuzana umukazana wa papa Evan nawe rero Evan ibintu ntitureke kubigira ubwo nyine byanarangiye mubwire se we ako mwavuze ibintu bizima mukareka ubugore keretse mani wowe ngiye mfite ubwoba abantu mungana gutyo uzi ko wagira muri rata barambwiye ngo iwanyu bejeje ibishyimbo imifuka nk'ingahe nibyo cyangwa ntabwo ari papa wawe yanzanye ni bwoko ubwo nabona abahungu nk'aba iwanyu ngo igize kuba ubukwe ngo mufite n'inka ngo mwaduha n'amata sibyo tuzaze muduhe amata ratanga kuri mwiza mwe mubaha amata se mwe muri abana b'incuke babaha amata akantu kavanye he akantu kavanye wari mwiza aho bantu mwemeje wakunze oya dahari ngere gereka mukoreho ngeze ujya ukunda kuntsinda ufite amasani nk'aya rero mu kanya wogeza gutya mbona umukozeho nanjye njya gutya mukoreho umva umva umva. Natunumije bana tuzamutse tukagera ipantaro yisabije. Ako mwabuze ibyo kumbwira. Umva rero kaduhinduranye. Urumva ndushye. Aho mvuko ngumye. Ipantaro mama. Niba byagize. Kwashyushye. Ingo? Arashyushye bana. Umva mbabwire muvuga ibintu bizima mureke ibintu by'ubugoryi. Abantu mungana icyo mwabuze ibindi muganira usibye ibintu by'ubugoryi. Ese ko bigize ibintu bya kubanza nawe toroshye. Nta igihe mwahereye ibintu by'ubugoryi. Uyu niwe mukazana w'umusaza. Atuzanye umuntu tugiye gutereta. Abandi se batereta. Rata noze we. Arya papa yarya. Uvuga ibintu bizima ngure ibintu byo kunkoraho wise. Yannick rero tubyanzure nguke. Tugiye kumutereta. Twagiye. Tugiye kumutereta noneho ngiye atazaducishamo ijisho sha. Mwemeze. Tangira 2 3. Tangira ndetse nkurikiraho nanjye. Adoi. Yavuga icyongereza vuga mu cyongereza. Vuga mu cyongereza. I love you so much. Bisobanura iki? Bisobanura ngo ndagukunda cyane. Nyine nagukunze birenze. Yagiye se. Ubusire kubona ufite gahunda yo gukunda. Jesus. Ubaye utari waje ukangura ku. Ifashe atubonyemo abana. Ntabwo mfite ubwanwa. Ubwanwa se kugira ubwanwa nta bwenge ufite. Yewe none we. Rero ndaje. Uragiye se? Kagiye kubaneka. Ana ya su. Nawe rero. Mbo nanjye rero. Karimo kunyegera. Bikore. Yannick rero man, Yesu we. Komera cyane. Umeze ute? Bo namwe ngo umeze ute? Umeze neza. Nariye mu kanya maze kurya sinoga intoki do. Akwabuze ibintu bizima umbwira. Umuntu ugana icyo wabuze ibintu bizima umbwira. Nzi ko nakwemeje. Nanjye se nzagure taci ko mbona waniza. Mboka mbe ngiye kunywa amazi ndaje. Shaka ukoze wa musaza we warapushije pe nabi kandi. Ahubwo se? Hafi. Baba nabagiye he? None bagihera. Cyangwa wasanga banashaka cyabaye. Cyangwa sha. Muri munjanye. Barebe. Ya no mu mbere hose urebemo. Yawe. Yane. Yane. Ako mwami wa. Nabarimo. Bajanye. Nakareka. Yawe. Nakada. Bagiye. Cyangwa bagiye ku basanga bashakanye kabaye. Abikora se? Wasanga abana banje batagize ubwenge. Wasanga yabegesheje kuko nabona nawe arukosane. Ntago kanyase babi. Sawa. Bagiye. Duterwa tubite. Ako nibashaka. Umva rero Yannick none nuko tukamwemeza byatari ariko hari ahantu twirangayeho twabaye abatari umukobwa mwiza umukobwa ufite wiyubashye yambara neza uriya mwana ntadukingize amadage ariko man ugereka ntubwire sibyo tujye kugenda wowe uratereta sibyo ukora iki njyewe urimo kunyoshya man njyewe naragufashije muri buri kimwe turaza kumubwira iki se ahubwo mba rero ukuntu biremera amakuru yayo ni meza n'amashimwe cyane komera twabuze se mwa ubu ngubu niberaga mu wacu nawe nabaga i Musanze nabaga ndi kurya ibirayi ubwo namwe nze kubazanira urabona ufite n'ibitebo vipi zawe man ye kuzana y'ibirayi mu Ruhengeri waratwikase none se umva se shimwe yego tugiye kureba natwe twakuze reko twazana umugore natwe twakuze tugomba mu by'ubwana abagore. Tugiye kuzana umugore. N'uyu ugiye kumuzana kandi uyu tugiye kuzana umugore. Turabitekereza nta mpamvu ahubwo twakubwiraga. Nyine nta kintu twamubwira ntabwo atwemera vuba vuba ntakwitinzamo. Ikintu nawe nyine nk'umuntu nawe inama yihuse muramubwira ko ibirayi mu Ruhengeri biriyo, nzabazanira igitebo cyuzuye ahita yemera. Umusaza aranyishe ngaho urugendo rwiza ntabwo nindayo amana inama zawe. Ibi bintu bizatugeza he koko? Ariko natwe katuye niyo tumwemeza sibyo ibyanga bone tuba tunaniwe. Njyewe ngomba kumutya turamwemeza none ubwo ukuntu uriya musaza atubwiye ngo tumubwire ko turazana ibirayi. Bari mu mirimo ntabwo babita. Nangiye gutitira. Nangiye gutitira. Katumubwire. Hagati kubwire. Umutandi haje. Komera. Bo. Bagushakaga. Ese mwambwiye icyo munshakira mukareka gutuma nirirwa umwanya wanjye gutakaza hano mfite byinshi byo gukora. Nyine ukuntu byifashe njyewe na Yannick twatekereje tubona dukwiye kuba Yannick yakubwira icyo twagushakiraga mubwire. Cyangwa umubwire. Mubwire amajyanye. Nyine ubundi cyagiye uza mu rugo. Njye na Garaferi ukuntu byagenze. Twabonye mumbwire. Asa ni gukina namwe, kuganira namwe, turi muri joke ni byano turimo. Katwihutisha ibintu. Ukuntu ibintu rero byifashe ntagiye uza mu rugo. Twararebye tubona nyine dukwiye kuba twakubwira ko tuba twanyine twarakubonye tubona dukwiye kuba twabimubwira. Ese wowe biri kugenda kandi mwambwe mukareka gukorera Nadi nyine twari tumeze nk'abantu twarabonye twumva nyine kandi uri umukobwa mwiza, uri mwiza ubundi murase ku ngingo ibyo ntabwo nkeneye kubyumva siko n'ababwiye. Urahera hehe? Ibyo nakubwiye nibyo nakubwiye. Wavuye mu rugo uri kwiciragura ngo n'ubundi tugiye kumusurira iki? Abantu b'abagabo none ariko ntacyo batuba abantu b'abagabo. Ukuntu nabo byifashe twabipanze tubona dukwiye kuza twabwira yuko mubona muzavamo abantu b'abagabo cyangwa muzahora gutya mpaka. Njyewe ntabwo ngenda nyine murase ku ntego yigende. Ikintu nshaka kuvuga tuvugire rimwe katuvugire n'ubundi. Bo twarabibonye tubona dukwiye kuba twakubwira ijambo ry'abantu b'abagabo. Ni irihe hano? Njye ntanabyibagiwe. Abantu mungana ucyo mwibagirwa nk'ifi nta n'isoni muba mufite. Harya ubwo byanze gusohoka mwa twagiye ndarize ariko byanze gusohoka. Tugiye kubara tuhite tubivugira rimwe. Katubare 1 2 katubare mu Cyongereza 1 2 3. Oya avuga free. Free. Ni free ni si. Nawe wize naruka. Yajya. 1 2 3. Uranyeje. Turagukunda. Turagukunda. Umusaza none agasera ahita avuga ngo tubonye mukazana. Nakubwiye. Rukundo. Ariko siryo jambo ryari ryabananiye abantu babagabo. Aha muri ibigo ry'inawe ubwenge mugira abantu. Nka data. Yamaye inka muzenda cyumirwa.